turabasuje mwese abakurikiye ibiganiro byacu twizera yuko mumeze neza aho muri hose mu bice byose by'isi nk'uko mubona kuri page yacu ibiganiro tuzatubagezaho biri mu bwoko butandukanye ndashaka kubagezaho ikiganiro cyerekeranye n'isoko ry'imari ndagira ngo rero bagezeho umutumirwa tugiye kuganira uyu munsi mugenzi wanjye witwa Turatsinze Emmanuel ni umwavoka akaba n'umwarimu muri kaminuza akaba ari impuguke muri bino bintu bigendanye n'isoko ry'imari cyangwa se financial markets. Uyu munsi turaganira ku bigendanye n'ibyo mukunda kumva imigabane, umugabane nguzanyo, impapuro mpeshwamwenda, ibyo bintu bitandukaniye hehe, ni gute nabyungukiramo, ni gute nabishoramo imari. Naho ngaho ikiganiro cyacu kigiye kwibanda uyu munsi twizera kukiza kubanogera. Turatsi muraho murakomeye. Muraho neza neko. Muri iki kiganiro rero turagira ngo dutangirire ku bigendanye no gusobanukirwa neza isoko ry'imari icyo ari cyo. Hanyuma unadusobanurire ubundi umugabane ni iki, umugabane nguzanyo ni iki, ese bitandukanye n'ibyo dukunda kumva bita ngo impapuro mpeshamwenda, ibintu nk'ibyo ngibyo dukunda kubona ku isoko ry'imari. Hanyuma tugenda tubisobanura gahoro gahoro. Ndagushimiye. Mbere na mbere wenda twabanza tugasobanura icyo twita isoko ry'imari, kuko uburyo tuganiramo ndetse n'uburyo bikoreshwa hano hanze kugira ngo twumve icyo turimo turavuga icyo ari cyo. Hari icyo abantu bazi nk'isoko ry'imari n'imigabane, isoko rubanda cyangwa se abantu bose bagenda bakaguramo ibyo bita securities cyangwa se n'ibyo wavugaga ari ukuguramo imigabane muri sosiyete, ari ukuguramo impapuro mpeshamwenda, ari ukuguramo imigabane nguzanyo, abyo bita debentures. Ibyo rero navuga ko bikorwa nko mu buryo bubiri. Mbere na mbere hari isoko ry'imari rizwi rifunguye kuri Rwanda cyangwa se riri public, abantu bose bashobora kugeraho bakaguraho. Mu Rwanda ndumva abantu benshi bamaze kumenya Rwanda Stock Exchange, ndetse hari n'ikigo cya Capital Market Authority kibishinzwe. Ariko noneho tuvuye no kuri iryo soko no mu buzima busanzwe mu mikorere y'amasosiyete, hari uburyo sosiyete ishobora kugurisha imigabane, hari uburyo ishobora gutanga impapuro mpeshamwenda, imigabane nguzanyo bitanyuze kuri ririya soko, cyane cyane kuri sosiyete z'ubucuruzi zitemerewe gucuruza kuri ririya soko. Ubwo rero turatandukanya sosiyete zemerewe gucuruza kuri ririya soko n'izitemewe kugira ngo nanone nabyo byumvikane neza. Iyo umuntu arimo afungura sosiyete, ashinga sosiyete, agomba guhitamo ubwoko bwa sosiyete agiye gushinga. Niho dutandukanyiriza izitwa sosiyete zihamagarira abantu kuziguramo imigabane na sosiyete zidahamagarira rubanda kuziguramo imigabane, cyangwa se private company n'icyo bita public company. Iyo rero umuntu ashinze sosiyete akayishinga ayita sosiyete idahamagarira rubanda kuyiguramo imigabane, mu cyongereza bakunze kwita private company, icyo gihe ni ukuvuga ko abadateganya kuzacuruza stocks cyangwa se ibijyanye n'imari n'imigabane kuri ririya soko. Hanyuma waba uteganya ko uzaba rubanda rufunguriwe amarembo kugura no kugurisha imigabane n'ibindi bigize imari y'iyo sosiyete, noneho ukayita public company. Icyo gihe rero iyo iri public ishobora noneho gucururiza kuri ririya soko. Ariko ntibivuze ko izitari public imigabane yayo idashobora kugura no kugurishwa, ariko mu buryo nyine bidaciye ku isoko rusange nk'uko amategeko abiteganya. Nkomeje rero ku cyo noneho wambajije kijyanye no gutandukanya ubwoko bw'imigabane ndetse n'impapuro mpeshamwenda ndetse n'imigabane nguzanyo, biragoye kubishyira mu kinyarwanda cyacu, ariko mu mvugo dusanzwe dukoresha ubwo wambajije cyitwa shares ni imigabane muri sosiyete, cyitwa bonds impapuro mpeshamwenda, hari n'abazita impapuro mvunjwafaranga kubera yuko nyine iyo zifite uba ufite amafaranga mu ntoki. Hanyuma n'icyitwa debentures, nicyo bise imigabane nguzanyo, niko mu itegeko ryacu ry'amasosiyete bayita. Mpereye rero ku migabane,
imigabane muri rusange nibyo bita units of capitals, ni igize igishoro cya sosiyete. Units of capital sinzi uko nabisobanura neza mu Kinyarwanda, ariko ni ibigero bigize igishoro. Niba sosiyete ifite ishingu, numva atari n'igishoro ahubwo babyita ishingu, capital. Hanyuma sosiyete ikaba ifite ishingu rya miliyoni 100. Noneho izo miliyoni 100 tukazigabanyamo ibigero cyangwa se units eshanu. Ni ukuvuga yuko unit imwe iraza kuba igizwe na miliyoni 20. Ubwo ni ukuvuga ngo nidufata izo units cyangwa se ibigero bya miliyoni 20, ari abantu batanu, buri wese afite miliyoni 20, ni ukuvuga yuko batanu tubateranya turaza kubona za miliyoni 100. Ni ukuvuga ngo rero icyo twita umugabane ni iyo unit y'iryo shingo, cyangwa se n'icyo kigero cyangwa igice cy'iryo shingo. Niba capital igabanyijemo ibice 200, ubwo ni ukuvuga ngo sosiyete igizwe n'imigabane 200. Ufite rero umwe muri uwo mugabane niwe nakwita, niwe bita umunyamigabane. Ishobora no kuba ifite ari ishingu rigabanyijemo igice kimwe gusa. Ni ukuvuga ngo igishoro ni miliyoni 100 zose zifitwe n'umuntu umwe, uwo niwe munyamigabane wenyine. Kimwe ariko ashobora kuba afite imigabane myinshi ariko ari umwe. Yego. Cyangwa se n'uvanga imigabane ayigabanya ashatse bitewe n'uko bangana n'icyo buri wese afite kingana muri iyo sosiyete. Yego. Ibyo rero nibyo bita capital. Ubundi mu mitekerereze yo hambere irimo iragenda icyura igihe, abanyamigabane ma sosiyete ubundi babitaga ko aribo ba nyiri sosiyete. Kuvuga ko ufite imigabane muri iyi sosiyete biguhesha uburenganzira bwo kuba uri nyiri sosiyete ku kigero kingana n'imigabane ufitemo. Niba imigabane 50% ya sosiyete ari iyawe, ubwo sosiyete ni iyawe 50%. Impamvu navuze yuko ari imitekerereze irimo irasa n'icyura igihe, nuko kuvuga ngo kuba umuntu afite imigabane muri sosiyete bimuhindura nyiri sosiyete, ntabwo ari byo. Ntabwo ari byo, kubera ko impamvu byatekerezwaga gutyo nuko ba nyiri sosiyete nibo batangaga igishoro, investment. Akaba ari nabo bafata ibyemezo ku bijyanye n'uburyo sosiyete ikoresha cya gishoro cyayo. Imibereho yayo yabaga ishingiye ku buryo ba nyiri sosiyete batanzemo igishoro cyabo. Ariko uyu munsi sosiyete irashingwa igakora idakoresheje amafaranga y'abakiswe nk'aho ari ba nyirayo gusa, nubwo nabyo bibaho. Hari ubwo ikoresha amafaranga ya banki, hari ubwo ikoresha amafaranga y'ibyo yagurishije mu isoko ry'imari, igatanga izo bonds twavugaga n'izo debentures. Hari ubwo ibaho kubera abandi bantu runaka, financials bazanyemo amafaranga akaba ari sosiyete irimo irakoresha. Abo bose rero bafite ijambo kuri ya sosiyete no ku mibereho yayo, ku buryo uvuze ko sosiyete ari iy'abanyamigabane, icyo gihe uba utabihuje neza uko ibintu birimo bimeze uyu munsi. Ni nayo mpamvu sosiyete iba ifite ubwo buzima gatozi bwayo. Niyo ugiye kuyisesa ntabwo wicara ngo uvuge ngo ndayisheshe. Hari abantu bafite icyo bagomba kuvugaho, hari imisoro, hari abaturage, ariko hari n'abayihaye amafaranga irimo gucuruza mu buryo butandukanye. Ayo mafaranga irimo ikoresha ni ay'undi muntu, kandi yayaguhaye ngo yakoreshe amubyarira inyungu. Ni ukuvuga ngo ntabwo ya sosiyete irimo irakorera inyungu zawe gusa nk'umunyamigabane, irimo irakorera noneho n'inyungu za ba bandi ba nyiri amafaranga, abafatanyabikorwa bose. Nabyita ko bari abafite inyungu muri sosiyete bose. Usanga rero hari n'abayitegezeho n'umushahara, hari n'igihugu cyitezeho umusoro n'ibindi byinshi bitandukanye. Ntabwo wabyuka mu gitondo uvuye mu isosiyete ndayihagaritse. Niyo mpamvu rero ubwo gutakaza ubushobozi kw'abanyamigabane ku byemezo bitandukanye bigenda bifatwa bitewe n'inyungu nyinshi ziza zigahurira muri sosiyete. Icyo gituma muri iki gihe ba nyiri imigabane batakitwa 100% ba nyiri sosiyete. Ariko umugabane ni ukuteye, ni uko ishingu rya sosiyete riba rigabanyijemo ibyo bigero, noneho wabiteranya bikagira iryo shingu cyangwa se cyo kwita nk'igishoro cya sosiyete.
mu kanya wavuze ibigendanye n'abantu abandi bantu bafite inyungu mu isosiyete batari abanyamigabane bonyine. Ubwo nagira ngo mpite ntubaza niba hari icyo gice kizamo babandi bafite imigabane inguzanyo cyangwa se aba bafite impapuro mpeshamwenda, kugira ngo noneho nabyo bitandukanye n'imigabane wari umaze kuvuga hejuru. Urakoze, nari maze gusobanura icyitwa umugabane icyo ari cyo, nuko turebeye ku ishyingu n'uburyo cyarebwaga hashingiwe kuri niko kuba ari ba nyiri sosiyete nk'uko abantu bajyaga babivuga, n'ubu ngubu harabivuga gutyo. Abo bandi rero bafite cyangwa se bashobora kugira inyungu muri sosiyete zishobora kuba zikomoka ku kuba ari ababerewemo umwenda na sosiyete. Ni ukuvuga ko ari abahaye amafaranga sosiyete kugira ngo ikore umushinga runaka, cyangwa se kugira ngo ayifashe mu gukemura ibibazo ifite, cyangwa se ayifashe no mu gukora ibikorwa byayo bisanzwe by'ubucuruzi. Ntabwo ari ngombwa ko sosiyete amafaranga ikoresha mu bucuruzi aba ari aya nyiri sosiyete cyangwa abanyamigabane. Abanyamigabane ubwo nibo nari nise kuko ni imvugo abantu bajya bakoresha, ariko itari imvugo mu by'ukuri y'amategeko. Aba bandi rero ubwo ni naho miye guhera nsobanura, hari abantu bashobora kuba bafite icyo bita impapuro mpeshamwenda, niko bakunze kubyita, hari n'abita mvunjwafaranga, ariko mu cyongereza nicyo twita bonds. Aho bitandukaniye rero n'imigabane ni uko abo ngabo ntabwo aba ari abanyamigabane. Ni umuntu uza sosiyete isanzwe ihari, isanzwe yari iriho, sosiyete ikamwegera ikamubwira iti dukeneye amafaranga angana na miliyoni 50, n'urugero ntanzi, cyangwa miliyoni 1 cyangwa 500 kugira ngo tuyakoreshe iki n'iki n'iki, ariko sosiyete ntabwo yafite, nta nubwo ibasha kubona inguzanyo muri banki, cyangwa se isanzwe ifite iyindi ku buryo itakwaka iyindi, cyangwa se turifuza yuko wowe wayaduha kubera ko ari wowe byoroshye kuganira, uri flexible kugira ngo twumvikane. Icyo gihe rero agafata ya mafaranga mukeneye, niba ari miliyoni 50 akayabaha. Icyo mumuha aba ari igipapuro, nubwo atari igipapuro gusa, gifite ubundi ibintu byinshi, uburenganzira bugishyigikiye, icyo cyitwa noneho impapuro mpeshamwenda. Mu cyongereza babyita IOU, ni inyandiko ihamya ko umuntu runaka aberewemo na sosiyete amafaranga angana gutya. Icyo gipapuro rero cyangwa se ubwo burenganzira bugishingiyeho icyo twita impapuro mpeshamwenda cyangwa se bond. Buri sosiyete yose ishobora gutanga impapuro mpeshamwenda kugira ngo ibone amafaranga, cyangwa se icyo bita capital raising, kugira ngo ibone igishoro, ibone amafaranga yo gukoresha ikintu runaka bitewe n'ikintu gikenewe yabonye ifite, kandi mu bagize sosiyete mo imbere badafite ubushobozi bwo gutanga, bikaba ngombwa ko wiyambaza umuntu wo hanze kugira ngo azane amafaranga, ariko ukamuhereza titre cyangwa se igipapuro kimuhesha uburenganzira, kuko ntabwo yazana ayo mafaranga ngo agende hanze gutyo gusa. Abakeneye nawe kugira ngo abone cya gipapuro. Nawe se turakomeza, ubwo ni ukuvuga yuko ubutangira hejuru asobanuye sosiyete ihamagarira rubanda kwiguramo imigabane na sosiyete idahamagarira rubanda kwiguramo imigabane. Iyo uvuze ngo sosiyete yose ishobora gukoresha impapuro mpeshamwenda, ni ukuvuga ko izo sosiyete zombi z'ubwo bwoko zombi zirabyemerewe, cyangwa ni za sosiyete ziri ku isoko ry'imari gusa, byo twita isoko ry'imari n'imigabane? Sosiyete yose itabuza mu mategeko shingiro yayo, kuko hari ku bw'itegeko buri sosiyete yose yemerewe kuba yatanga impapuro mpeshamwenda. Aho bitandukanira ni uburyo bikorwamo n'aho bikorerwa. Hari abikorera ku isoko, hari n'abatabikorera ku isoko, binyuze mu buryo wenda turi buze kuza kubisobanura, tureba uburyo sosiyete idahamagarira abantu kuguramo imyenda ikoresha kugira ngo ibe yabona amafaranga binyuze mu gutanga impapuro mpeshamwenda. Turebe n'uburyo noneho sosiyete ihamagarira rubanda kwiguramo imigabane cyangwa se twita public company, noneho n'uburyo nayo ikoresha mu kugira ngo ibona amafaranga, ariko yo iyavanye kuri rya soko twavuze, iryo soko twita iry'imari n'imigabane. Hanyuma rero hari icyitwa imigabane nguzanyo mu Kinyarwanda, ariko tubimenyereye nka debentures.
ntabwo ari ikintu mu by'ukuri gitandukanye kiri ku ruhande, ahubwo ni kimwe mu bwoko bw'impapuro mpeshamwenda. Ni ukuvuga ngo bonds harimo izitwa debentures, ariko ubundi debentures ni ubwoko bwa bond bwitwa debentures kubera impamvu za ukuvuga ngo impapuro mpeshamwenda cyangwa se bonds zifite amoko atandukanye. Bumwe mu bumenyerewe cyane bukunze gukoreshwa ni ubwitwa debentures. Muri rusange twavuze bwitwa umugabane nguzanyo. Yes, aricyo cyitwa umugabane nguzanyo. Iyo rero debentures cyangwa se umugabane nguzanyo nanone ni impapuro zishobora gutangwa na sosiyete kugira ngo ibone amafaranga, kandi ku rundi ruhande ni impapuro rw'imari umuntu ashobora kugura kugira ngo akore ishoramari. Ariko ubwo tukomeje kubirebera mu ndorerwamo ya sosiyete irimo kuzitanga, nanone impapuro sosiyete itanga kugira ngo ibone amafaranga avuye mu bantu bo hanze batari abagize sosiyete, aho itandukanira n'izindi nyandiko mpeshamwenda muri rusange nuko yo yitwa debentures ntabwo iba ifite ingwate, ntabwo iba yishingiwe n'ingwate. Izindi mpapuro mpeshamwenda bonds muri rusange niba umuntu azanye izo $50,000 ntabwo muha igipapuro gusa ngo agende, akeneye kuba afite icyizere security yuko wamwijeje ko afite iki gipapuro ko ari bukimarane umwaka, akazajya yungukirwa amafaranga angana gutya buri kwezi cyangwa se buri mwaka kugeza igihe runaka mwihaye, icyo gipapuro akaba yagitwara akagikoresha. Ariko ese sosiyete iramutse imutengushye nk'ibyubahiriza byagenda gute? Ese sosiyete ihombye habaye ikibazo gituma atishyurwa, icyo gihe rero zo bonds cyangwa impapuro mpeshamwenda akenshi zikunze kuba zishyigikiwe n'ingwate ihabwa utanze amafaranga. Izo ziba ari bond. Ariko debentures cyangwa se izo migabane nguzanyo, iyo migabane nguzanyo iyo akenshi ntabwo bifite izo ngwate. Iyo ni imwe mu bitandukanya n'izindi. Ngo bishingira ku cyizere sosiyete yifitiye, ndetse ni nazo zitangwa akenshi n'ibihugu. Usanga nka leta ishobora gutanga, ntabwo babyita umugabane nguzanyo kuko leta yo ntabwo ifite n'imigabane, ni translation gusa, ariko buri ibyo bita treasury bonds nazo ni bimwe mu bwoko bwa debentures. Nayo ni icyizere ufitiye yuko umuntu afite ubushobozi atazabubura ku buryo aramutse atakwishyuye wabura uko ubona ubwishyu. Leta nyinshi zirabikora, sibye na leta n'inzego za leta zimwe na zimwe, urwego runaka rwa leta rufite ubuzima gatozi mu bihugu byinshi nazo zirabikora kugira ngo zikusanye amafaranga. Ikindi cya kabiri gitandukanya umugabane nguzanyo na bonds zisanzwe cyangwa se izindi mpapuro mpeshamwenda nuko akenshi izo debentures zitangwa hagamijwe kugira ngo hakusanywe amafaranga yo gukora ikintu runaka. Wenda habonetse umushinga, uwo mushinga ntabwo dushobora kugira ngo dufite ubushobozi bwo kuwukora, none reka dushaka amafaranga hanze, ugatanga debentures hagamijwe kugira ngo hakore wa mushinga runaka, cya gikorwa runaka cy'ubucuruzi kiri specific. Urugero ushobora kuvuga uti mfite supermarket, mfite umucuruzi ariko ndashaka kongera ingano yazo kugira ngo wenda mve muri Kigali ngere no mu zindi ntara hirya no hino. Ukabona bije ingengo y'imari isabwa kugira ngo bikore ntabwo ifite. Icyo gihe ushobora gutanga noneho debentures, ushobora gutanga impapuro umugabane nguzanyo. Noneho umugabane nguzanyo abantu bakazana amafaranga bagahabwa izo mpapuro, hanyuma ubundi baba bizeye ko akenshi kugira ngo umuntu azigure amaze kureba icyo amafaranga agiye gukoreshwa, akareba ibyo bita credibility, se umushinga urizewe, risk zirimo zingana iki, ese koko aya mafaranga uyu muntu nayabona uyu mushinga akawukora uzunguka. Kuko icyo umuntu aba ategereje iyo aguze umugabane nguzanyo ni ukuzabona ubwishyu biturutse muri wa mushinga yateye inkunga, niba nabyita gutera inkunga, yashoyemo imari, yafiye financing. Uwo mushinga niwo ubutegerejwe kuzavamo ubwishyu. Ariko izindi mpapuro mpeshamwenda bonds zisanzwe ushobora kuzitanga gusa kugira ngo
sosiyete ikomeza ibeho, operation cost isanzwe, amafaranga isanzwe ikoresha atari uwo mushinga runaka. Icya gatatu wenda nasorezaho ni byinshi umuntu yavuga, ariko ikindi cya gatatu cy'ingenzi ni uko izo mpapuro, iyo migabane nguzanyo, niyo mpamvu wenda no mu Rwanda bayise, no mu Kinyarwanda twayise umugabane nguzanyo, ishobora kuvunjwamo imigabane. Nicyo bita convertible debentures. Ntabwo buri mugabane nguzanyo uvunjwamo umugabane, ibyo ni biba byumvikanyweho, biba bigaragara muri invitation cyangwa se mu butumire mu guhamagarira uwo wabwiye umuntu ngo ngwino ugure umugabane nguzanyo iwanjye. Noneho biba birimo mu nyandiko zigize amasezerano n'izindi nyandiko ko iyo migabane ishobora kuvunjwamo, iyo migabane nguzanyo ishobora kuvunjwamo imigabane isanzwe. Debentures iyo ziri convertible, ubwo nabo ni ubwoko bwa debentures. Hari iziri convertible n'iziri non convertible. Zishobora kuvunjwamo imigabane cyangwa se zizishyurwa amafaranga. Zidashobora kuvunjwamo imigabane ari zo zikora nk'izindi bonds zisanzwe. Izo rero wenda izo nizo twagerageza gutandukanya. Zose ni impapuro mpeshamwenda muri rusange, ariko ubwo bwoko noneho bwitwa debentures bwo bukaba bufite itandukaniro akenshi gutyo. Ikindi mu bihugu bitandukanye hari gusanga babikoresha hamwe, bakoresha debentures bavuga bond, ahandi bakavuga bond bavuga debentures. Ibihugu bitandukanye bishobora, hari ubwo amagambo bakoreshwa mu kuvuga ikintu kimwe bitewe n'imikoreshereze yabyo, ariko aho bitandukanira, ababitandukanya cyane nibyo bintu bishingiraho. Urakoze kudusobanurira aho umugabane n'umugabane nguzanyo ndetse n'impapuro mpeshamwenda aho bitandukaniye. Twagira ngo noneho utubwire ubundi ibi byo bihuriye kuki? Ese kuki umuntu ataba ashinze sosiyete akagira umugabane muri iyo sosiyete gusa bikarangira? Kuki ari ngombwa ko umuntu yanatekereza ku bigendanye n'impapuro mpeshamwenda cyangwa se n'ibyo wise umugabane nguzanyo? Mbere na mbere imigabane, shares, bonds, impapuro mpeshamwenda na debentures, imigabane nguzanyo, byose bihuriye ko bitangwa n'amasosiyete y'ubucuruzi. Nubwo twabonye ko hari n'ubwoko bwa impapuro mpeshamwenda ushobora gutangwa na leta. Icyo bihuriyeho ni ukongerera sosiyete uburyo bwo gushakisha amafaranga. Kuba umuntu afite igitekerezo cyo gukora ubucuruzi agashinga na sosiyete, bishobora kuba bidahagije kugira ngo agere ku nyungu yifuza. Aho rero bashobora kuba igitekerezo cye, cyo twita business idea, gisaba ubundi bushobozi bw'amafaranga adafite. Rimwe na rimwe, bumwe mu buryo abantu bifashisha no kujya muri banki kwaka inguzanyo, ariko si bwo buryo bwonyine buhari. Ubu rero ni ubundi buryo noneho bwisumbuye. Cya mbere ushobora kugurisha imigabane, kugira ngo sosiyete sinshoboye kuyiha igishoro cyose gisabwa njyenyine, reka nshaka abandi bantu baza dufatanye, mbaha imigabane, hanyuma bayishyure, bampa amafaranga agewe, noneho gusa nawe baba bayahereza sosiyete. Sosiyete yashyize mu bucuruzi, noneho cya gitekerezo cy'ubucuruzi cyangwa se business idea, umushinga w'ubucuruzi wanjye ugire ku bikorwa. Ushobora kuba ariko udashaka gufatanya n'abandi bantu ku bucuruzi bwawe ngo babe ba nyiri imigabane muri sosiyete, ariko ushobora kugira inyungu runaka uha abantu kugira ngo baguhe amafaranga nawe ukeneye, ariko bitabagize ba nyiri imigabane. Niho rero utekereza kuvuga uti reka ntange impapuro mpeshamwenda, dore sosiyete ifite umutungo uyu n'uyu n'uyu, reka mutangeho ingwate, hanyuma umuntu aze, urupapuro rumwe ndarugurisha miliyoni wenda 30, ndagurisha 5, mbonye miliyoni 150 nari nkeneye. Hanyuma uru rupapuro umuntu naruma nkashora amafaranga, nzajya nunguka wenda miliyoni 10 ku kwezi. Buri wese mu bampaye impapuro nzajya muha miliyoni 1. Mu bampaye amafaranga nzajya muha miliyoni 1. Ubu nubiteranye ndasanga hari ayo bazatwara, ariko nawe hari ayo uzasigarana, kandi nacyo gikorwa cy'ubucuruzi cyawe kikaba cyageze mu bikorwa. Ushobora ariko no kuba udafite ingwate, ariko igitekerezo cyawe cy'ubucuruzi cyizewe ku buryo ushaka gushora ayo mafaranga ari ahantu bigaragara ko hazavamo inyungu, cyangwa se n'izina rya sosiyete, ubwizerwe bwa sosiyete kuba ifite ubushobozi bwo kwishyura,
nabyo bishobora gutuma umuntu aza kugura iyo migabane nguzanyo akagutera iyo nkunga ariko nawe akunguka. Cyane cyane navuga nk'abantu bafite ubushobozi bifuza gushyigikira abacuruzi batoya. Buriya iyo hatarimo inyungu nabo bakuramo ntabwo bigira courage, hakashobora kumutera inkunga agafata iyo debenture umugabane nguzanyo, ya mafaranga yahaye wa wundi akajya yacuruza akamwungukira, hanyuma igihe cyazagera bumvikanye akazamusubiza ya mafaranga. Icyo rero nicyo tuvuga yuko byose bihuriraho, ubundi ibyo byose biba mu isoko ry'imari. Isoko ry'imari ni hahandi utanga amafaranga, utagura ubutaka, utagura imodoka, utagura ikintu gifatika, ahubwo ugura securities. Ibyo rero ni ushobora kubugurira uwo mugabane, ushobora kubugura uwo mugabane nguzanyo, ushobora kubugura ndetse n'impapuro mpeshamwenda. Kimwe n'uko sosiyete, ubwo turabirebera ku ruhande rw'ugura, niwe twituberewemo umwenda, creditor cyangwa se umushoramari. Icyo gihe uri umushoramari muri sosiyete, investor, ariko utari nyiri imigabane. Noneho niyo tubirebye noneho mu yindi ndorerwamo ya sosiyete, ni uburyo bwinshi sosiyete ifite bwo kuba yashakamo amafaranga, bita capital raising. Byashakamo amafaranga yo kurwa ibikorwa runaka ifite yifuza gukora. Ubwo buryo bwose rero burahari, kandi n'impamvu bwashyizweho no kugira ngo abantu bagire uburyo bwisanzuye bwinshi bw'uburyo bashobora ari ugushora imari ku bantu bo hanze, ndetse ari no gushakisha amafaranga yo gukora ibikorwa kuri sosiyete. Turatsi, urakoze cyane kuri ibyo bisobanuro tugejejeho. Nagira ngo dusoreze aha ngaha, noneho mu biganiro tuzabagezaho ubutaha tuzabagezaho ikiganiro kigendanye n'uburyo noneho umugabane nguzanyo ni gute ibyo bintu bikora, awutanga gute, awugura gute, ni izihe nzira zikoreshwa, ese ni inyungu irimo ni iyihe, ese izo mpapuro mpeshamwenda zo zikora zite, umuntu azitanga gute, uzigura gute, hanyuma se inyungu irimo ni iyihe, ibintu nk'ibyo ngibyo. Kadushimire mwe mwese mwadukurikiye rero, tubashishikariza kuzajya mukomeza mudukurikira kubera yuko tuzajya tubagezaho ibiganiro mu by'ukuri bigenda bibungura ubwenge cyangwa se bibagirira akamaro mu buzima busanzwe mu bintu bimwe na bimwe.